ndabasuhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'imana akomeze ku namwe hari abantu barara bakorerwaho ibintu bitandukanye wenda mufite nk'umuntu mu muryango akaba mufite n'ikintu mupfana mufitanye isano ariko akajya agira nk'ishyari akavuga ati abana wenda ni urugero vana wanjye cyangwa se wowe dusangiye papa gutyo masano atandukanye bo bateye imbere abanjye nta kintu barageraho noneho uwo muntu akazamukira mu ishyari akavuga ati reka barebe abana mbagerereyo nabo bazumve ukuntu kujya hasi bimera bazumve gukina uko bimera rimwe na rimwe bagera ku izi ntego abantu batererezwa ibintu bitandukanye hari ubwo umuntu abahagurukira ku buryo aba kugira amahane mu rugo ugasanga nta muntu n'umwe wumvikana n'undi mwese muhora mushwana muhora amurwana muhora mu buyobozi bakemura ibibazo byanyu atari uko mugira amahane ahubwo ari ukubera cya kintu kibarimu cya kintu muhora mutererezwa n'umwe mu bantu ubazi kuko bino bintu biragoye ko wabiterereza umuntu mutaziranye hanyuma rero ukoresha murabona uturaduvuvu tw'umudarasini uradufata ukadushyira mu isafuriya ukaducanira tukabira tukabira hahandi ubona amazi yahindutse shokora nk'uko turiya tuvuvu dusa ntabwo ari ifu y'umudarasine ahubwo ni utuvuvu tw'umudarasine tuva ku giti cy'umudarasine impamvu tudakoresha ifu nuko tuba tutizeye neza ko itavangiye umubonye ifu nziza nta kibazo ariko utuvuvu nitwo twiza hanyuma yamara kubira ugapfundura isafuriya ukayitereka ahantu ubona itari bwangize wenda ishobora kwangiza nk'amakaro cyangwa se n'ahandi hantu bitewe n'inzu ubamo ukareba akantu uyiterekamo noneho mwuka ukajya ugenda uzamuka noneho uri kuriya mwuka uzamuka wa muntu iyo ari kugira ibyo bakorera ntabwo bifata akantu gato cyane kaburizamo imbaraga z'abagome mwakoze ku bana nange ukunze ibyo mbagezeho kora sabusikarayibi na komenti no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde